Halo, halo, halo. Amar Sizi, namanya Mas Cece Muraho. Banyigishije kuvuga ngo mwazukire. Enyanya, enyanya. Muraho cyane. Mumeze neza. Ndabona ariko musa. Nishimye cyane rero kuza hano uyu munsi kuba ndi kumwe namwe ngo tuganire ngo twibukiranye ndetse twari dukumburanye. Abinyuma, abinyuma, aho muraho, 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 nabumvise. Ndashimira rero mwese mwaje hano uko mungana, ndashimira abayobozi bari hano, ari ndetse n'abayobozi b'imitwe ya politiki yindi ifatanije na FPR Inkotanyi. Ndabashimira cyane igikorwa cyatuzanye uyu munsi, sibwo bwa mbere ariko uko imyaka ihita icyo gikorwa kigenda gitanga impamvu twakwishimira aho tugeze, kwibuka n'aho tuvuye nk'uko byari bimaze kuvugwa mu kanya. Ndabashimira cyane kubera ko uwo mutekano muwugiramo uruhare runini, uri mu maboko yanyu, uri mu maboko yacu twese dufatanije. Nibyo, nibyo rwose. Ku by'umutekano wacu ntawe ufite aho yamenera rwose. Abyifuza guhungabanya umutekano nabo barabizi ko ntaho bamenera. Niyo mpamvu icyo basigarana ni uko twifurize nabi gusa. Aha. Muzabarokore, muzabatize, bajye mu nzira bakwiye kuba bajyamo. Ariko rero ibyavuzwe turabyishimira kandi mwese mwabigizemo uruhare. FPR ibyo yakoranye namwe muri Inkotanyi koko.
Enyanya, enyanya. Murakoze cyane. Ndaza kwigurwa ururimi mu minsi mike. Aho tuvuye rero amateka yacu yavuzwe atarabaye meza ariko noneho FPR ikazana n'ubufatanye n'abandi abanyarwanda bose imitwe ya politiki yose tugashyira hamwe uburyo twashyize hamwe byagaragazaga ko nta cyatunanira Nibyo rwose. Aho tuvuye rero ni kure. Hari byinshi bimaze kugerwaho. Ariko aho tujya naho ni kure. Hari byinshi birenze twifuza kugeraho. Tuzabigeraho rwose nta gushidikanya. Mwebwe rubyiruko rero ari mwe mpereyeho ubwo ntabwo nakwibagirwa n'abo mukomokaho mwebwe rubyiruko rero bana bacu Mujye musubiza amaso inyuma gato mumenye ngo aho u Rwanda ruvuye naho rugeze ubu mwebwe mufite inshingano ikuba kabiri yo kugira ngo mukomeze mwubakire aho kubimaze kugerwaho mwihute ariko noneho munabirinde icyabisenya iyo ni inshingano mwebwe abatoya Abasore n'inkumi mufite iyo nshingano ntabwo abantu namwe ubwanyu usibye abandi batubayemo bakoraga batyo ariko mwebwe mugomba kubihindura ntabwo wakubaka inyubako nziza ngo nurangiza wemere kwisenyuka cyangwa se isenywe n'undi muntu uwo ari we wese sibyo kwe twubaka ibyiza rero gusa twubaka ubumwe twubaka amajyambere ndetse twubake demokarasi ituma dushobora guhura nk'uku tukihitiramo
uwo dushaka ibyo dushaka ibyo ari byo byose ibi rero ni FPR n'umuyobozi wayo ni mwebwe n'abandi tugomba gufatanya tukabyubaka nibyo impamvu mfite icyizere no kureba aho tuvuye naho tugeze nkabareba nka banzi ibyo tumaze kunyuramo biba bitoroshye n'imbere wenda tuzasanga ibitoroshye ariko ibyo twanyuzemo byari bigoye kurusha ibyo twasanga imbere ubwo rero sinibwira ko muri twe muri mwe hari ufite ubwoba bwo guhangana n'ibibazo nk'ibyo inkotanyi hanyuma rero muri uko guhitamo reka nkoresha urugero rumwe uwaguhaye inka n'uyigusezeranya wakwirahira nde ntawirahira wamusezerana inka uwagusezeranya inka ntabwo mwirahira wirahira uwayiguhaye uwakugabiye niwe wirahira ubwo rero FPR yagabiye abanyarwanda n'abanyarwanda bazayitura sibyo haki ya mungu turi kumwe nubwo muri hirya gato ariko turi kumwe turabumva mwakoze cyane itariki 15 z'ukwezi kuza ntabwo ari kera n'ejo bundi ubwo rero icyo gikorwa tuzacyuze neza hanyuma twe ari aba Rusizi ari abanyamasheke ari u Rwanda rwose twikomereze amajyambere